Ok, murakaza neza rero kuri YouTube channel ya Nyara Official, nk'uko mubizi na mungu wanyu Iradukunda Jivan. Ni nyuma y'uko rero ku munsi w'ejo nabahaye video nziza cyane turi kuvuga ukuntu umwana wo muri Sharifa Foundation bita Naomi, ni umukobwa twakunze cyane, n'ubu ngubu ngenda ndamukunda, n'abandi bahungu bankurikiranye cyane ndabizi baramukunda cyane, bajyanira comment bambwira ati Naomi cyaze kari agakobwa nakabona gute. Gusa nanjye ntabwo nyine ndabona ubushobozi bwo guhura nawe, gusa one day tuzahura. Ibyo ngibyo reka tubyihorere, tujye ku uyu munsi cyatuzanye ahangaha. Uyu munsi, igitumye uyu munsi nkora iyi content, uyu munsi ni umunsi wa mbere, haciyeho umunsi umwe nyine uriya mwana Naomi asohoye iriya ndirimbo. Iriya ndirimbo nujya kuri social media ze, haciyeho umunsi umwe gusa, ni indirimbo imaze kurebwa n'abantu 94,000. Ni abantu benshi cyane man, abantu 94,000 ni abantu benshi cyane. Aho twagendaga tumugereranya na Danny Dollar ufite indirimbo nazo zimaze kurebwa n'abantu 400,000 mu gihe cy'ibyumweru n'ukwezi. Urumva ko uyu nguyu Naomi we mu gihe cy'ibyumweru 2 byonyine yamaze kugira abo ngabo ba viewers ibihumbi bingahe? 300,000 cyangwa 400. Uyu munsi rero icyo ngira ngo tuganireho ni ukuntu uyu mwana ubundi support, Sherrie Silver Foundation ubundi ifite support zitabaho cyane, cyangwa se ifite support nyinshi cyane. Uyu mwana ubundi Naomi ni umwana nyine ufite indirimbo, ibintu bye turabikunda cyane, n'abana bose bo muri Sherrie Silver Foundation ubundi ibyo bakora turabikunda cyane, kandi bitewe na promotingwa cyane. Ndabaha urugero, uyu munsi nari nibereye kuri social media nyine ngenda scrolling bya bindi byanjye kugira ngo mbahe inkuru gusa, ariko nibanda kuri Sherrie Silver Foundation ndetse na Morex Kids. Ngiye kureba nsanga ku Isango Star. Isango Star ni ikinyamakuru gikomeye cyane hano mu Rwanda, ahantu bakurikiranwa n'abantu 270,000 na bafite abasubscribers kuri YouTube. Urumva ni abantu benshi cyane. Ubwo ngubwo nyine ari kuwa mbere bagira Monday Night Show, ubwo ari kuwa kabiri ni Tuesday Night Show, yari kuwa gatatu nyine nawe urabyumva Wednesday. Gusa iyi Monday Night 4 thumbnail bakoresheje cyangwa se ishusho bakoresheje harimo uyu mwana Naomi, ku byerekeranye n'indirimbo nyine yasohoye bahise bamushyira. Ubundi abantu bapfa kuza ahangaha ni abantu bakomeye cyane, ba Element, ba Knowless nyine, abangaba bakomeye cyane ubundi nibo bantu bakunda kuzanga. Gusa ngiye kureba muri thumbnail basohoye abantu bagera muri bane, nsanga uwa gatanu ni uyu mukobwa Naomi, umwana w'imyaka 10 na. Urumva ibyo bintu ahantu bigeze, umwana w'imyaka 10 na batangiye kumushyira mu mathumbnail, bari kumugeranya n'abo ngabo. Ntabwo bavuga ngo bari kumugeranya, byibuze bari kumusupportinga. Izo support kuki utazibona ku bandi bana bakomeye nka ba Danny Dollar, ba Morex Kids? Tuvuga ati byibuza ikinyamakuru gikomeye nk'iki ngiki kibavuzeho. Gusa umwana umwe yasohora akaririmbo bikitwa ko Sherrie Silver Foundation nyine, ubwo ngubwo bo bagahita batangira kuyipromotinga cyane. Iyi video ya Sherrie Silver Foundation y'uyu mwana witwa Naomi murakunda kubona ahantu henshi bari kuyivugaho ibintu byinshi cyane. Rero izo ni imwe mu mafoto nabashije kuba nakubita screenshot yo kuri iyo iyi nyine y'iyi thumbnail bakoresheje aba bantu berekana ko Naomi indirimbo akoze indirimbo nziza cyane. Gusa iriya ndirimbo nubwo ni nziza pe, nanjye ntabwo nabihakana, gusa ntabwo ari gukora indirimbo nziza cyane hano mu Rwanda nyine. Gusa nyine hano haba harimo n'akantu ibintu bitaruke rero. Gusa nyine icyo najya mbereke ni video yagiranye n'aba bantu, ibyo yabashije kuba bavuga ntabwo nabyumvishe kubera ikibazo cya mega, ariko namwe mujya munanamo ubu ngubu ko kumubona mega nzazikura. Nk'ubu iyo nimero iranga imbere yawe ushyizeho nka desa kuri MoMo, kiri muri MoMo, mwigurira utumega, hari ikibazo? Gusa ndabakunda cyane namugwanya dukunda Jivan, nagira ngo nawe nkabanyuriremo. Abashaka kureba ikiganiro cyose Naomi yagiranye no kuri Isango Star, wanyarukira kuri YouTube channel yabo bayita Isango Star ukirebera. Ndabakunda cyane namugwanya dukunda Jivan, kugenda ukoza subscribe. Ciao ciao.